Reka twongere tubasuhuze mwese bakunzi ba business isobanutse kuri mikoro nitite Kamanzi. Mukomeze kugubwa neza bari muri weekend, mukomeze kuyishimira. Mwese abumva ururimi rwacu rw'ikinyarwanda turabasuhuje. Kandi mu by'ukuri turagira ngo tubabwire ngo turabakunda, tukabakundira ko mudukunda. Tutabeshenye buriya nakunda utankundara. Nje byarananiye. Ariko nta nicyo naba mutwaye. Ariko mwebwe muri hano mukurikira iyi channel business isobanutse ni ukuri muradukunda, niyo mpamvu nanjye mbakunda cyangwa se tubakunda. Reka rero dukundane. Ikimenyetso cyo gukundana nuko buri wese akora cyangwa se akorera undi ikijyanye n'icyo akeneye, cyane cyane iyo akizi cyangwa se akimusabye. Reka rero mbasabe umuntu wese mushyashya utarakora subscribe nayikore, kubera ko ibintu turimo kubategurira, kandi mujye mukana no kukazogera kugira ngo mujye mubona notification, kubera ko ibintu turimo kubategurira ubu byiza nibwo bikiza. Hari ikiganiro turimo kubategurira gikomeye cyane, nifuza yuko buri wese kitamucika. Muntu ukurikira icyano kora subscribe, bikora bikunze, kubera ko ni inyungu zawe mbere na mbere, kandi bidutera imbaraga zo kubona yuko turi kumwe n'abantu bakunze, bakurikira, bishimira ibyo tubategurira. Ni muri ubwo buryo rero tubashishikariza gukora subscribe. Ntimukajye mwibagirwa gukanda like, ariko munatwandikira no muri comment ikibazo, igitekerezo, cyifuzo, hanyuma mujye munasharinga kuri bagenzi banyu. Rwose muri make dufatanye muri ubwo buryo. Uyu munsi rero tugarutse nanone ku makuru n'ibiganiro kuri P Network. P Network mu by'ukuri tugiye kuyiganiraho ku cyerekeranye n'igiciro. Igiciro cyumvikanweho, igiciro mpuzamahanga cyumvikanweho cyangwa se cyumvikanweho twamamaza, cyo bita GCV. GCV benshi bakunze kumva GCV ni iki? GCV ni Global Consensus Value. Hari umushinwakazi wandukanye iki giciro igihe Dr. Nicholas cyangwa se kuwa team batangaga uburenganzira yuko aba pioneers ari twebwe tuzigenera igiciro cya payi, kuko amakuru yakomeje kuba menshi, amatsiko ari menshi abaza ngo ese payi izagira agaciro, payi imwe izagira agaciro kangana iki? Icyo gihe rero bamaze gutanga uburenganzira yuko payi will worth what pioneers want to be worth, izagira agaciro gahwanye nuko aba pioneers babyifuza, nibwo hadutse igiciro cy'ibihumbi 314,159 by'idolari kuri payi imwe. Ibi kandi tugasabwa yuko tubikoresha, nibwo badushyiragaho barter trade cyangwa se unclosed mainnet, kwishyurwa no kwishyura payi 100%, ariko bigakorerwa mu gihugu cyawe cyangwa mu karere kawe. Iyo uvuze akarere tuba tuvuga nka East Africa, nka leta buriya irimo ama federations nka Nigeria, buriya nk'Ubushinwa, urumva nka leta z'ubumwe za Amerika. Ubwo rero n'ubu ngubu turacyari muri unclosed mainnet, niyo tugiye kuzavamo tujya muri open mainnet. Bityo rero tukaba dushishikariza cyangwa se dukangurira abantu bose gukoresha, kugura no kugurisha ibicuruzwa na serivisi bishyura kandi bishyurwa P 100%. Ubwo ni ku bantu bamaze gukora KYC kandi payi zabo zamaze kuba migrated to mainnet, sibyo? Ni ukugura no kugurisha ibicuruzwa cyangwa serivisi buri wese yishyura cyangwa yishyurwa payi 100%, nta mafaranga arimo. Payi ntivunjwa amafaranga, payi ntivunjwa, ikintu ivunjwa ni ibicuruzwa na serivisi gusa, nicyo kintu cyonyine wemerewe kuyigurana. Umuntu wese uzashaka kuyivunjamo amafaranga cyangwa se kuyigurana amafaranga, ibyo bintu bashatse kubigenzura ni ibintu byoroshye cyane, bagucakiye ni akazi kawe.
sisiteme umunsi bazakora igenzura bakabibona, ubundi bari barashyizeho igihano cy'uko ufatiwe mu kurenga ku mabwiriza ahanishwa konte ye gufungwa imyaka 100. None hadutse ikintu cyangwa se hamaze iminsi hacicikana amakuru, none nabonye n'amatangazo yuko hari events cyangwa se igikorwa kirimo gutegurwa kizabera i Kigali, ubwo ni mu Rwanda mvuga ku Kimihurura, kizaba kirimo ibicuruzwa ubwo na serivisi, wenda umuntu yishyura payi 50% ndetse na 50% y'amafaranga, ibyo bita fiat money. Ibi bintu ni amakosa, ni ubujura, ni ubutekamutwe. Ntabwo ibi bintu muri payi bibaho, birabujijwe. Umuntu uzibeshya akarenga ku mabwiriza ya payi y'uburyo bayishyurwamo, ibizamubaho bindi singe bizabazwa, si n'undi bizabazwa abantu babiri, ni umuntu watanze izo payi n'umuntu wazakiriye. Wowe rero nk'umupayoneya, inshingano yawe si yo guhangayikishwa nuko utaguze cyangwa utagurishije ngo wishyure cyangwa wishyurwe payi, ahubwo inshingano yawe y'ibanze ni uguhangayikishwa, ukwiye guhangayikishwa mbere na mbere no kuzuza ibisabwa. Cyo ni kimwe. Cya kabiri, kumayininga. Icya gatatu, igihe ubonye aho wishyura ibicuruzwa cyangwa serivisi, cyangwa ukabona aho wishyurwa payi ufite ibicuruzwa cyangwa serivisi, ihangane wishyurwe cyangwa wishyure ibihwanye n'icyo kiguzi cy'igiciro, ikiguzi cy'igiciro cy'icyo kintu cyangwa cy'iyo serivisi, ugendeye ku gaciro k'ibihumbi 314,159 by'idolari. Ibi ni ibintu byamaze kuba deklare, biri no muri systeme za Pi Network, aho rwose umuntu abishatse abibona. Reka twifashishe urugero. Jewe ngiye ku isoko, ngiye kugura ishati y'amafaranga 10,000, amafaranga 10,000. Ubwo uwo muntu niba yemera ko mwishyura payi 100%, ndamwishyura payi zingahe? Mbere na mbere turabanza tumenye idolari riravunja amafaranga angahe hano mu Rwanda. Ni 1,300 cyangwa 1,280. Turafata 314,159 by'idolari bivunja payi imwe, 314,159 by'idolari. Niturangiza tuyakube, ubwo tuyavunja mu manyarwanda. Niba payi imwe ihagaze ari iyi, turafata 314,159 by'idolari, duhite tuyavunja mu manyarwanda, tuvuge ngo ni 1,300. Niba ari 1,300, ubwo ni miliyoni 408 n'ibihumbi 406 n'amafaranga 700. Turishyura payi zingahe rero ko tumaze kubona aya mafaranga miliyoni 408 payi imwe, kandi n'ibihumbi 600 n'ibihumbi 406,700. Ubwo kandi twabonye ko ikiguzi cy'ishati ari 10,000 by'amanyarwanda. Ubwo twebwe turafata kugira ngo tumenye payi turi bumwishyure, ndi bumwishyure, ndafata bya 10,000 by'amafaranga by'igiciro cy'ishati, 10,000 mbigabanye agaciro ka payi imwe mu manyarwanda, ndagabanya miliyoni 408 yego n'ibihumbi
406 na 700. Ndabona payi 0 n'ibice 0,4 2 4 4 8 5 4 bya payi. Ngizi payi ndi bumwishyure. Reka turebe ko ari byo. Tugiye gufata izi payi tuzikube 1,300. Turakuba icyatatu z'amadolari. No nibyo yani nibyo ego oya nizo ngizo turi bwishyure kwanza nta n'ikindi. Twamaze kubikuba twabibonye nizi payi ndi bwishyure iriya shati. Ibi rero byo kuvuga ngo ishyura payi 50% nurangiza wishyure amafaranga, n'abantu bishakira amafaranga barimo kuvuga ngo ni ugushyigikira GCV. Ibi ntabwo ari byo. GCV ishyigikirwa 100%, ntabwo ishyigikirwa igice kimwe. GCV ishyigikirwa 100%. Umuntu uzakubwira ngo zana 50% ya payi uzane na 50% y'amafaranga, ibi bintu harimo ubutekamutwe. None si ikibazo ubundi ko nta hantu payi izaguranwa amafaranga, kuki ushaka yuko bayigerekaho amafaranga ku bicuruzwa kandi systeme ufite ikwereka yuko ugomba kwishyura 100%? Wishyura payi nta mafaranga avugwamo habe namba wishyura payi. Ikindi ndabibutsa yuko nta muntu uzaba ufite payi uzayivunja ngo abone amafaranga afatika. No, azahabwa token za payi zitwa USD payi. Musubire mu kiganiro murebe mu biganiro twatanze. Zahabwa token ya USD payi. USD payi niyo yonyine izaba ifite uburenganzira n'ubushobozi bwo kuvunja buri faranga uko ryaba risa kose. Buri faranga ryo kwisi uko ryaba risa kose, na cryptocurrency yariyo yose izaba yemewe niyo izavunjwa, izagivunjanya na USD payi. Ariko payi zizaguma mu bubiko uko zamera kose bwa payi network, ku buryo nta muntu utaramayinize payi uzayikozaho imitwe y'intoki usibye uwayimayininze gusa, kandi nawe ntago azayisohokana. Ni imari iraho itayegayega ikora akazi icecetse. Wowe rero ushaka kuyigerekaho ibindi bintu yihimbira, urimo gukora amakosa. Uwabihimbye wese, uwabizanye wese aramenye, acire birarura. Iki giciro rero cyazanywe n'Abashinwa, ndetse bivuga ko cyazanywe na Doris Yin, ari nawe washinze fondation yitwa GCV Foundation, Global Foundation, ngira ngo simbizi, sinibuka neza. Ariko ntago ibi ngibi biyihesha uburenganzira bwo guteshwa agaciro bene aka kageni. Ntago Doris Yin ntekereza ko ari we waza ngo akora atya. Umuntu rero uri mu kubakwirakwiza mu Rwanda yidukururira ibibazo, ashaka kugaragaza yuko mu Rwanda bavanga payi n'amafaranga kandi atari ko amabwiriza abyemera. Umuntu wazanye iki kintu nasubizeyo imari ye, ntabwo iyi ngiyi ari iyacu. Ibi ni fraude, ibi ni fraude. Turabyamaganye, nongere ngo turabyamaganye, nawe nushaka kubyamagana. Aba ni abantu bashaka kubibira mu kadeyi, kubakubitira mu kadeyi, kandi barashaka kubakoresha amakosa. Urabyumva, barashaka kubakoresha amakosa kuko umunsi byabagarutseho buri wese burya acumbagira imvune ye. Buri wese acumbagira imvune ye. Uzabe witeguye nawe gucumbagira imvune yawe. Ni nkabo nabonye ngo barashaka kugurisha, hari wanyandikiye karambwira ngo nimuragira aho ngurisha. Ndavuga rero niyo naba nzi iryo soko rigura payi, ntaryo nakurangira kuko sinakurangira abajura. N'abajura ibyo bagushuka ngo payi iragura $5,000 by'idolari, $5,000 by'idolari kuri payi, wowe ngibi urabyumva? Ni nko kuzifata ukazijugunya. Wazifashisha ukazijugunya, n'ubundi niba wamaze kuzita umwanda wazijugunya, kuko numara kubikora ukabaguha amafaranga ukavuga ngo wayariye, ariko ejo konte bakazayifunga kandi ufite n'izindi wasigaranye. Hari n'abantu bakora ibintu kubera ibintu by'ubwehozi bavuga ngo mva sha ngo nitabyara inyana izabyara ikimasa.
nawe uracyari mu bantu bazabyara izinyana cyangwa ikimasa. Ubu byarahindutse, ikizavuka kirazwi, ugomba kuba ukizi, cya kwa muganga bagupime bamenye icyo twite niba ari umuhungu niba ari umukobwa. Naho abantu bakiri mu bintu bya antikite byo muri arikayike ngo mva ngo nishaka izabyara inyana cyangwa ikimasa, reka da, uri muri kurura ibibazo rwose. Kandi mwese ntibazahana umwe ngo undi bamureke, mwebwe mwazihererekanyije. Nongere mburire abantu bazi neza yuko bibye payi z'abandi bazihaye. Yohoho mama, buretse uburyo bw'ubuvugizi buzaboneke butomoye, urebe ngo ivumbi riratumuka. Icya mbere, iyi konte y'umuntu wagize utyo kuko atabizi ukamwibeta ukiha payi ze muri historike, iyo wallet yagiyeho izo payi irahari igumamo, nta n'umuntu wayisibamo. Reka da, urayisibamo ute? Rero niba historike ihari, umunsi azakuripotinga bakakwataka ukagaragaza icyo mwaguze, icyo kintu cyaguze izo payi zose ni igikira. Ni u Rwanda rwose, ni akarere kose, ni umurenge wose, ni umudugudu wose, ni iki? Nyamuna abantu banjye mwitonde rwose ndabasabye. Reka rero nagira ngo ntange umuburo ku bantu barimo kwitwaza gisivi bakaba bategura gucucura abantu bariko nabyita. Bantu bumva iki kiganiro mu byitondemo, ntago rwose byemewe. Niba bakoresha amakosa ni akazi kanyu, kandi ushaka kubikora nagenda bikore ku giti cye, ariko amenya yuko ntibyemewe habe namba. Iki ndakijyanirana n'ikintu cyuko hari uwababwiraga yuko amakuru mwumvise yuko ngo bazabagurira ibicuruzwa ngo kuva hanze. Barabashuka, nta bicuruzwa byagurwa hanze bakoresheje payi ubu ngubu. Nibishoboka gute? Niba transaction zemewe ari z'abantu bari mu gihugu kimwe cyangwa mu gace kamwe, region nka East Africa, niba barayemeje nka region, ariko cyane cyane twe turi nk'ibihugu, none kuzaba wagaragaje yuko wakoze amakosa kandi baravuze yuko mu itangazo ribanziriza ry'ubushize ngira ngo abirashize bavuze ko bazakurikiza amabwiriza strictly. Harya nk'ubwo uzarusimbuka ute? Umuntu kubeshya ngo bazakugurira ibicuruzwa hanze, sibyo? Ngo noneho ngo wishyure ngo 50% ngo hanyuma indi 50% ngo uzayishyura ibicuruzwa byaje. Nibitaza uzavuga ngo mwagiranye amasezerano usinya kuzishyura payi se, ariko wajya ureka. Erega ibintu byinshi mukeneye byarateganijwe. Hari business, hari systeme zemeye gukorera muri payi network, zemerewe gukora muri payi network, zifite ibyo bicuruzwa na service kandi zizabitugezaho neza cyane. Rero nimutegereze mwirya inkono itarashya, mwirya ubukwe butaraba, nimureke bube. Nta muntu uzahanirwa yuko atagurishije ataguze mu gihe cya barter trade. Muramenye, nimureke ibirenze ibyo ngibyo. Amaraso yanyu ntazambazwe, payi zanyu ntibazazimbaze. Gihe bijyanye no gutanga umuburo nkababwira ibintu uko bimeze, ubirengaho kazi yake. Nibyo nababwiraga, uko twegereza open minded niko tugomba kurushaho kwegerana. Naho ubundi za shakazi Dr. Nicholas yavuze, shakazi ni amafi yo mu nyanja arya andi mafi. Ayinya bazabarya se ntago bazabambeka amakota ageretse ku nkweto. Ndabamenyesha yuko ngewe umuburo wanjye ndawutanze, uruhare rwanjye ndarutanze, akanya ngakuyeho, ndababwiye ntaga aya makuru nayicarana. Nimube maso. Ibi bintu barimo gukwirakwiza sibyo, ntibyemewe n'amategeko n'amabwiriza ya payi network. Ubikora ni nyangabirama, ntabwo abifuriza ibyiza, kuko bishobora kuzashuduka bibaviriyemo ingaruka mwebwe mutazi. Ikindi birimo gushyira agace kacu cyangwa se igihugu cyacu mu ngorane igihe babona izo transactions zitasobanutse, bashobora kugira gutya bakatubanira twese. Rero mureke dufatanyirize hamwe guhaguruka tukabyamagana, ahubwo niba ngombwa dutegereze open minded ibe icyo dushaka cyose tukibone,
ariko ku neza atari ku nabi izagira ingaruka. Murakoze, mugubwe neza.